God have mercy upon us. uwo mupetise ni njye nigeze umuhereza akazi. Uwo mukoranabushake se ngo bimeze bite? Ameze ute se? Reka nze murebe noneho bimeze bite aho ngaho. Nze muhembe. Urashize none. Ndamuhemba se buriya bwoko ki ayo mafaranga ukumva njye nayabahereza. Ariko reka nze migere reka muhembe narebe. Reka nze murebe. Sawa. Jesus! Ni wose wambwiye ni njyewe nta wundi ngira vuba wose ndi kubona barabwira bakumereza yanjye ariko oya wowe tuzi bose bagira vuba buretse hajya ndaguhanga ayo yose umereza kugira bose uri muzima cyangwa arasaze bose nyende umusazi buretse ntabwo ari gukira oya buretse God have mercy upon us. Buretse nda bose ndi ndaguhanga bose bakoze iminota ingana 35 bose nta nubwo ngeze nicara bino gato kino gihumbi nukimara utarasinda ugaruka umbwiye sibyo bose betse gato reka ndahano uri gukora inda gucyanganya akazi ndaje iyi kampani yazanye abakozi bameze gutya ndaza kuyishaka bose uri gukora ndaje nakubwiye nyege nabwiye ati ngiye bituma imbaraga zanjye mba nakoze umurongo ndaje no uri gukora batagonza kuza n'ubu bamaze kunyiregera wacu abakozi iyi minsi baba bose bamuhereza igitiyo ubira akazi wabwiye nzakwishura ejo kuba umunsi ngiye kujya guhiga amafaranga pe ni ukuri naho byabukene bwagwiza ubangezeho dore no gutuma n'isazi ngiye nguna n'ubu bari no kunyishyuza gutya bimeze ngiye nanjye nakakimana kugira mbere ukuntu ubukene butanuba iyo ukenye ibintu byose aragusuzugura n'icyo mukanyana muri sazi yo kunsoma ku muntu abakobwa baze kunsoma ubusazi utangiye kunsoma nyongere na n'umugeni n'umwe tujye kureba ko twabona ikindi ngena akubwiye ati njya akazi ndagahiga njya ahantu hose nabona amafaranga ntabwo kwica umuntu uyu munsi ndagakora uyu munsi njyewe ntabwo kwica ndazabakora kugira ngo rero amafaranga yawe Jesus! Jesus! itonde aragenda kuta ngini ngiye yabonye imbere itonde ngene yabonye imbere yawe mata itonde amafaranga nayo ngene yabonye imbere ko nangiye gogari ndaguhijana gusa ndaguhijana oye ndireka turi sanga gari nadu tubona nyitiko ya masa ndakupita itafari ry'umutwe ngiye n'umugezi none ibereye aranje natekereje imbere yawe arangene nayo yapani Yesu wa muntu wasize yarakugushaka oya aranje we nijuru imana yabimbwiye kugenda yabona mu gitondo urugo bana yewe nabihe ni imana imana mukaya niyo twaturi kuvuga yewe ara amafaranga nayangiye witonde wowe yatonde wowe ndaguhereza ijana nawe yewe no sese mamagara uriya musazi wowe ndagurije
shena ruwa bari ka tugabane hari ngenda guheza magana 3 akora mata ruwa waje twase ki watugorana ki sawa kanze tubyoroshye dupfasure hagati yubyanze ndaganye nari ngenda kwa magana 4 sawa uragije ndetse sigaye oya wabiri kumwe makanya uratora kuboko wewe waretse cyane turinganire reka turinganire tubanze tumuronga reka turinganire utiruka nawe tugiye mu marushanwa ntabwo intambwe ku yindi tudaza gusiganwa Tonde. Ndaguheza magana ane yawe. Nagukubita ndaguheza. Urashize noneho. N'ubundi nino yaro kuri komini. Reka nagujugorana. Girlfriend zingona gora. Nagujugorana buri yakaze kaza kurebe ko tuje. Kangura ka typhoid. Nyonya. Bibi ntabwo tukurewe nirangagi iriho buramungagi mu cyo nyarwanda ingagi ni yambere. Hari abaratuvunjira ntabwo tuba kuvunjira tugiye kuri This man! Umuri amafaranga. Reka ndakwishura. Uragenda umana amafaranga. Kuva kumwe. Turashize none. Bwana. God have mercy upon us. Turashize none. Yesu ni Imana yavukiye mu bantu, Imana ishaka kwigaragaza kugira ngo ibereke ko iri kumwe nabo. Ama inka data turashize none kandi byari imikino biravamo ibindi. God have mercy upon us. Ndabona ngasanga iyi ntabwo ari inda, iyi ni indogano. Uri muzima ushobora gukora kwirukanka nangwa God have mercy upon us. Jesus! God have mercy upon us. Bash ushobora guhura n'amabandi agafata bafite gurusuti bafite nangwa igiti bakagigucumita mu nda. Urashize noneho. Yesu! Urashize noneho. Nabanza gusobanura ibyo yaratwishe. Bash ushobora guhura n'amabandi agafata bafite gurusuti bafite nangwa igiti bakagigucumita mu nda. Twishe